Samweli wa kabiri igice cya 5. Bukeye imiryango ya Isiraheli yose isanga Dawidi i Heburoni, baravuga bati dore turi amagufwa yawe n'umubiri wawe. Kandi mu bihe bya kera ubwo Sawuli yari umwami wacu, niwe watabazaga Abisiraheli ukabatabarura. Kandi Uwiteka arakubwira ati ni wowe uzagira ubwoko bwanjye bwa Isiraheli, kandi atuzaba umugaba wabo. Nuko abakuru ba Isiraheli bose basanga umwami i Heburoni. Umwami Dawidi asezeranira n'abisezerano imbere y'Uwiteka i Heburoni, bamwimikisha amavuta ngo abe umwami wa Isiraheli. Kandi Dawidi yimye amaze imyaka 30 avutse, amara imyaka 40 ari ku ngoma. Yamaze imyaka 7 n'amezi 6 i Heburoni ategeka Abayuda, kandi Yerusalemu amarayo imyaka 33 ategeka Abisiraheli bose n'Abayuda. Hanyuma umwami ahagurukana n'ingabo ze bajya i Yerusalemu, batera Abayebusi b'abaturage bawo. Bari baracyocyoye Dawidi bati nutamaraho impumyi n'ibirema ntuzatugeramo, kuko bibwiraga ko Dawidi atabasha kuhagera. Ariko Dawidi ahindura igihome gikomeye cya Siyoni, haba ururembo rwa Dawidi bwite. Uko niko byagenze. Uwo munsi Dawidi aravuga ati umuntu wese uzanesha Abayebusi azajugunye mu rusumo ibyo birema n'imwe umutima wa Dawidi wanga. Nicyo cyatumye bavuga ngo nta mpumyi cyangwa ikirema bizinjira mu nzu. Nuko Dawidi aba muri icyo gihome, akita ururembo rwa Dawidi. Yubaka impande zose uhereye inyuma ya Milo ukageza imbere yawo. Dawidi akajya arushaho gukomera, kuko Uwiteka Imana Nyiringabo yari kumwe nawe. Bukeye Hiramu umwami w'i Tiro yohereza intumwa kuri Dawidi n'ibiti by'imyerezi n'ababaji n'abubatsi b'amabuye, bubakira Dawidi inzu. Dawidi amenyeraho ko Uwiteka yamukomeje ngo abe umwami wa Isiraheli, kandi ko ashyize ubwami bwe hejuru kubw'ubwoko bwa Isiraheli. Dawidi amaze kwimuka i Heburoni akajya i Yerusalemu, akomeza kuzana izindi nshoreke n'abandi bagore, kandi yongera kubyara abana b'abahungu n'abakobwa. Aya niyo mazina yabo yabyariye i Yerusalemu: Shamuwa na Shobabu na Yonatani na Salomo na Ibuhari na Elishuwa na Nefegi na Yafiya na Elishama na Eliyada na Elifeleti. Bukeye Abafilisitiya bumvise ko Dawidi yimikishijwe amavuta ku mwami wa Isiraheli, Abafilisitiya bose barazamuka bajya gushaka Dawidi. Dawidi abyumvise aramanuka ajya mu bihome. Abafilisitiya bari baje badendeza mu kibaya cya Barafu. Maze Dawidi agisha Uwiteka Imana ati nzamuke nera Abafilisitiya, urabatanga ubangabize? Uwiteka asubiza Dawidi ati zamuka, kuko nari bubure kukugabiza Abafilisitiya. Nuko Dawidi ajya i Bali-Perasimu, abatsinda yaravuga ati Uwiteka yahomboreye abanzi banjye imbere yanjye nk'uko amazi ahomboka. Nicyo cyatumye ahimba aho hantu Bali-Perasimu. Maze bahibagirirwa ibishushanyo byabo bisengwa, Dawidi n'abantu be barabijyana. Bukeye Abafilisitiya bongera kuzamuka ubwa kabiri, badendeza mu kibaya cya Barafu. Nabwo Dawidi agisha Uwiteka inama, aramusubiza ati nturi buzamuka, ahubwo bace ikubo ubarasukireho ahateganye n'ishyamba ry'imitunguguru. Nuko niwumva ikiriri cy'ingabo gihinda hejuru y'imitunguguru, uhere ko uhutireho, kuko ubwo Uwiteka ari we akugiye imbere gutsinda ingabo z'Abafilisitiya. Nuko Dawidi abigenza atyo nk'uko Uwiteka amutegetse, atsinda Abafilisitiya uhereye i Geba ukageza i Gezeri. Samweli wa kabiri igice cya 6. Bukeye Dawidi yongera guteranya ingabo zose zatoranyijwe muri Isiraheli, abana inzovu 3. Dawidi ahagurukana n'abo bantu bose bari kumwe nawe, bava i Beriyuda bajya kwenda isanduku y'Imana yitirirwa rya zina, ari ryo zina ry'Uwiteka Nyiringabo wicara ku bakerubi. Nuko bakura isanduku y'Imana kwa Abinadabu ku musozi, bayitereka ku igare rishya, maze Uza n'Ahiyo bene Abinadabu bacunga iryo gare rishya. Nuko barikura mu rugo rwa Abinadabu rwo ku musozi riri isanduku y'Imana, Ahiyo ayigiye imbere. Dawidi n'umuryango wa Isiraheli wose biyerekana imbere y'Uwiteka, bacurangisha ibintu by'imiberoshi y'uburyo bwose, n'inanga na neberu n'amashako n'ibinyuguri n'ibyuma bivuga. Bageze mu mbuga ihurirwaho ya Nakoni, uzarambura ukuboko kuramira isanduku y'Imana, kuko inka zari zitsikiye. Maze uburakari bw'Uwiteka bukongerezwa Uza. Uwiteka amutsindaho,
amuhoye icyo cyaha agwa aho ngaho iruhande rw'isanduku y'Imana. Dawidi ababazwa n'uko Uwiteka asumiyuza, niko guhimba aho hantu Perisuza na bugingo n'ubu. Uwo munsi Dawidi atinya Uwiteka, nuko aribwira ati isanduku y'Uwiteka yaza iwanjye ite? Dawidi yanga gukuraho isanduku y'Uwiteka ngo ayicyure iwe mu rurembo rwa Dawidi, ahubwo ayinyuza hirya ayicyura mu nzu ya Obededomu w'umunyagadi. Imara mu nzu ya Obededomu w'umunyagadi amezi 3, kandi Uwiteka aha umugisha Obededomu n'abo mu rugo rwe bose. Bukeye babwira umwami Dawidi bati Uwiteka ahe umugisha Obededomu n'urugo rwe n'ibyo afite byose ku bw'isanduku y'Imana. Dawidi aherako arahaguruka ajya gukura isanduku y'Imana kwa Obededomu, ayicyura mu rurembo rwa Dawidi yishima. Nuko bagenza batya, abahetse isanduku y'Uwiteka batambutse intambwe 3, ahatambira imfizi n'ikimasa cy'umushishi. Maze Dawidi yirekana imbere y'Uwiteka aca ikibungo, kandi yari yambaye efodi y'igitare. Dawidi n'umuryango wa Isiraheli wose bazamura isanduku y'Uwiteka, biyamira bavuza amakondera. Bakinjiza isanduku y'Uwiteka mu rurembo rwa Dawidi, Mikali mwene Sawuli arungurukira mu idirishya, abona umwami Dawidi ataraka ahamiriza imbere y'Uwiteka, amugayira mu mutima. Nuko binjiza isanduku y'Uwiteka, bayishyira ku gitereko cyayo hagati mu ihema Dawidi yari yarayibambiye. Dawidi aherako atambira imbere y'Uwiteka ibitambo byoswa n'ibyishimwe yuko bari amahoro. Dawidi amaze gutamba igitambo cyoswa n'ibitambo by'ishimwe yuko bari amahoro, asabira abantu umugisha mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo. Maze agaburira abantu bose b'umutwe wose wa Isiraheli, abagabo n'abagore, umuntu wese amuha irobe ry'umutsima n'umugabane w'inyama n'umubumbe w'inzabibu zumye. Hanyuma abantu barataha, umuntu wese ajya iwe. Dawidi nawe asubira iwe gusabira abiwe umugisha. Maze Mikali mwene Sawuli arasohoka gusanganira Dawidi, aramubwira ati ariko uyu munsi ko umwami wa Isiraheli yari umupfasoni, ubonye ngo yibeyurira imbere y'abaja n'abagaragu be nk'umuntu utagira umumaro iyo yibeyura adafite isoni? Dawidi asubiza Mikali ati nabikoreye imbere y'Uwiteka wanoranyije, akandutisha so n'urubyaro rwe rwose, akangira umutware w'ubwoko bw'Uwiteka ari bw'Isiraheli. Nicyo gituma nzajya niyereka imbere y'Uwiteka, kandi ku bwanjye nzarushaho kwigira insuzugurwa no kwicisha bugufi, ariko abo bajuvuze bazanyubaha. Nuko Mikali mwene Sawuli aba ingumba arinda apfa.